nakane Kame mungeri waga gachiri jakozwe Kame mungeri waka reba jene saite Kame mungeri we uko wa yakarize Kame mungeri we Kame mungeri we Kame mungeri we Kame mungeri we Wamami ya mchojeze Kame mungeri we Kame kandida wacu mujyara bahageze turamwakirana ubwuzu n'ibyishimo byinshi murabinyemereye murakoze cyane DJ twakomeza na morale Mama.
cha Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje Kagame mungeri we kupa mama za numwe Kagame mungeri we iko baviravuka Kagame mungeri we nge nkabitizururi Kagame mungeri we iko sinabiranyiza Kagame mungeri we mariye za mudasonga Kagame Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje Kagame mungeri we watuzaniye girinka Kagame mungeri we inshushu n'ikivuguto Kagame mungeri we ababebe bapita Mushigiye kuza Kagame mungeri we airport ugesera Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje Kagame mungeri we nari naheze mukirwa Kagame mungeri we nubatse mu manegeka Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we Kagame mungeri we wamamiye mucogeje yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame warakoze thank you Kagame urashoboye thank you Kagame tuyobore thank you Kagame urashoboye thank you Kagame warakoze thank you Kagame urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe abanyarwanda nitwebwe tukunze abandi bose bakomenye bukeye bakuye urwanda mwicura burindi none ubu wabaye ubukombe imbuguya iyo ngiro ikirogoya n'umuziro imvugo yawe iyo ngiro kirogoya n'umuziro uri mani mana yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose ubura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame warakoze thank you Kagame urashoboye thank you Kagame tuyobore thank you Kagame urashoboye thank you Kagame warakoze thank you Kagame urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe warakoze urashoboye tuyobore urashoboye afasha urwanda Buri wese ubafite ijambo turajyana na usigara ubumwe wadutoje tuzarukomeza imbuguya iyo ngiro ikirogoya n'umuziro imvugo yawe iyo ngiro kirogoya n'umuziro yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi
Ngororero Kagame turi kumwe nawe Thank you Kagame Warakoze Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Tuyobore Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Warakoze Thank you Kagame Urashoboye Shut up.
Chairman,
Murakoze nyakwa chairman nitwa Irangonda Rusi ndumunyamuryango uhamye magarariye rugaga rw'urubyiruko rushamikiye ku muryango RPF Inkotanyi mu karere kacu ka Ngororero. Nyakwa chairman izi ni intore zabukereye tuje kwishimira ibyagezweho ndetse nibyo tujye guhigira abanyarwanda tuzakora tuzabagezaho mu myaka 5 iri imbere. Turi kumwe n'abanyamuryango baturutse mu karere ka Ngororero. Intore zaturutse mu turere duhana imbibi, abanyamuryango baturutse imihanda n'imihanda mu mujyi wa Kigali ndetse n'abadiaspora. Twakiriye kandi imitwe ya politike, abagarariye imitwe ya politike ariyo PSD, PDI, PDC, PPC, PSP, PSRD ndetse na UDPR. Nyakubahwa chairman, akarere ka Ngororero dufite byinshi tubashimira twagezeho harimo amazi meza, amavuriro, amashuri ndetse n'amashanyarazi. Nyakubahwa chairman, amashanyarazi yahinduye byinshi mu karere ka Ngororero ariho nyakubahwa chairman dusigaye dukoresha smartphone, WhatsApp, Facebook, Instagram. Nyakubahwa chairman, na mwana ugikumbura sekuru na nyirakuru ngo ababure uyu munsi wa none turahurira kuri WhatsApp ziyobowe na basogokuru n'abanyogokuru. Nibyo twishimira twagezeho nyakubahwa chairman. Murakoze. Ibyiza twagezeho ntabwo twabivuga ngo tubirangize, ahubwo nyakubahwa chairman twitoranyijemo umunyamuryango umwe wazakaduhagararira akavuga uko RPF yamuteje imbere muyongoje imbere. Nyakubahwa chairman twakwakira Intore dusabirema datif akatugezaho uko yiteje imbere. Murakoze. RPF oye! Murakoze nyakubahwa chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi ukaba n'umukandida wacu nitwa Dusabire Madativa, ntuye muri aka karere ka Ngororero, umurenge wa Sovu, akagari ka Kanyana, umudugudu wa Mugobati, nkaba ndi n'umwe mu rubyiruko rw'abakorerabushake nyakubahwa chairman w'umuryango wacu. Nyakubahwa chairman, ubuhamya bwanjye butangira 2016 ubwo nasozaga kwiga amashuri yisumbuye nkiga ubuvuzi bw'amatungo. Narangije kwiga ubuvuzi bw'amatungo iwacu bampa igishoro cy'2025 ntangira kurangura imiti nkayagenda manuka mu giturage mvurira abaturage. Ubwo natangiye kugira farumasi yo mu gikapu. Nyakubahwa byari bigoye, aho nanyuraga abaturage muri karitsiye banyitaga wa mukobwa w'intanga. Ndavuga isa amatungo nyakubahwa chairman wacu. Byarakomeje igishoro kigomeza kwiyongera ngera ku 60,000 nguramo ingurube ebyiri kuko nari nzi kuzivura narabyize natangiye kuzorora zigenda zororoka.
kubwo kumva impanuro zanyu muhora mudushishikariza kwiteza imbere nk'urubyiriko na narasigurishije zose bantu 600,000 ibyo 600,000 naratinyutse mva kuri ya farumasi yo mu gikapu ndagenda nshinga farumasi ku isante nk'umwana w'umukobwa nakomeje kwiteza imbere nyakubaha camani w'umuryango wacu ubwo nakomeje kumva n'impanuro mwatugiraga naje kureba mu gace nari ntuyemo mbona na gace kabereye ubuhinzi n'ibindi bikorwa by'abaturage naje kubona igishoro kiri kwiyongera ndavuga ati ese ko abaturage duturanye bakunda guhinga bakaba bajya kugura inyongera musaruro ahandi washaka kunacuruza inyongera musaruro naragiye negera intore mwatoje nyakubaca y'amane w'umuryango wacu ndavuga abagoronome b'imirenge n'uturere bangira inama yuko nabigenza nange ndabikurikiza ndatangira natangiriye ku mifuka 20 inyongera musaruro ariko ubu ngubu aho bigeze mbasha gupakiza ikamyo nini imwe ya hoho ikaza ikajya imbere y'iwanjye ku muryango nyakubaca y'amane ikapakurura ifumbire nkumva biranshimishije abaturage barahinga bareza igihe cyagenze neza bareza bagasagurira n'amasoko ibyo byose sinari kubigeraho nyakubaha cyamani tudafite ubuyobozi bwiza mubereye umuyobozi warakoze kutwubakira amashuri abereye buri muturarwanda wese kuko nari umwana wo mu bakene yutaza kubaka aya mashuri meza ya nayini iyazi basic education sinari kubasha kwiga ariko warakoze nyakubahwa Ngororero dufite byinshi dushima nyakubaha cyamani wacu dufite ibikorwa remezo byinshi mwatugejejeho dufite amashanyarazi amazi ibyo byose nibikorwa dukesha umuryango wa RPF Nkotanyi nange mfite byinshi shima itaza kuba ari uwe muyobozi washyize hame gy'uburinganire n'iterambere ugateza umwana imbere w'umukobwa ntago mba mpagaze hano ese utagutora yatora ndi nyakubahwa watubakiye amashuri meza akarere ka Ngororero abana baho ubari kwiga yutaza kuyubaka urubyiriko nkanje ntago twatwarize ese utagutora yatora ndi dufite byinshi dushima nyakubahwa nongeye kwishima ubwo wemeraga kutubera umukandida muri manda y'imyaka 5 iri buze imbere naravuze ati nyakubahwa agiye kutubera umuyobozi nanone ndavuga ati tugiye kuva mu bwiza tujya mu bundi kuko kumugutora n'ukwiteganyiriza navuga byinshi kuko watugijeho byinshi nyakubahwa cyamani n'umuryango wacu ukatubera n'umukandida ariko reka miniraha ahubwo gahunda ni tariki 15 z'ukwezi kwa 7 tugatora ku gipfunsi abanyengoro bose tugatora 100% murakoze nyakubahwa cyamani n'umuryango wacu wa EPR Inkotanyi ukaba n'umukandida wacu amahirwe nkayasaya bose umura banyarwanda turabizi
Poro Kagame, turi kumwe nawe. Thank you Kagame, warakoze. Thank you Kagame, urashoboye. Thank you Kagame, tuyobore. Thank you Kagame, urashoboye. Thank you Kagame, warakoze. Thank you Kagame, urashoboye. Poro Kagame, turi kumwe nawe. Abanyarwanda nitwebwe tukuzi, abandi bose bakumenye bukeye. Bakuyu Rwanda micura burindi, none ubu wabaye ubukombe. Imbuguya iyo ngiro, ikirogoya n'umuziro. Imvugo yawe iyo ngiro, ikirogoya n'umuziro. Musogongero yehe ibyiza ubu nibwo byaza yehe oyo no musogongero yehe imigira komeje kwa FPR inkotanyi hatuwezi kurundi nyuma ukundi igihugu cyacu bisumbe kwikunda turwanya bifuza gusenya ibyo twagezeho ubusugire bw'u Rwanda bushimangira ubumwe bwacu yehe ibyiza ubu nibwo byaza yehe uyu ni umusogongero yehe
turakomeje twe na FPR inkotanyi hatuwezi kurudi nyuma gahunda y'iterambere ku nkingi zifasha u Rwanda tuyikomezwa n'ubupfura no guhumugora ijambo gukunda umurima kwacu bihora ari ishema ryacu ibyiza ubu nibwo byaza Utabonyero yeah Ibigira komeje twe na FPR inkotanyi hatuwezi kurudi nyuma rwa rugamba ruhoraho rwubaka umutekano turwanye inkundura mu kunoza ubudasa bwacu ku rugamba rw'iterambere murakoze nyakubahwa chairman abiteje imbere kubera imibare myiza tuzatora nde Murakoze nyakubahwa chairman nkuko twabivuze turi kumwe n'abahagarariye imitwe ya politike yifatanyije n'umuryango RPF inkotanyi nyakubahwa chairman mubitwemereye twakwakira uhagarariye umutwe wa PSD turabakiriye nyakubahwa president wa PSD Paul Kagame oye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame mukandida wacu Ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD ritewe ishema cyane no kuba abayoboke baryo bageze ku Kongere y'igihugu barahisemo neza bagahitamo ku mukandida bazamamaza kandi bagatora ari nyakubahwa Paul Kagame kuvuga ibigwi bya nyakubahwa Paul Kagame ntabwo bigoye na gato Urwanda tashoboye kubamo kubera amateka y'urwango n'amacakubiri ntabwo yigeze rwibagirwa mu buto aharanira igishoboka cyose ngo abana b'urwanda bari ishyanga bazashobore gutaha agana urugamba rwo kubuhura urwanda n'abanyarwanda arwanya ikibi yanga ivangura ahuriza hamwe abanyarwanda bose ngo urwanda rusubirane rwongere kuba ingobyi iduheze twese PSD PSD nayo yavutse iharanira icyatuma abanyarwanda baba mu gihugu cyabo iharanira ubumwe bw'abanyarwanda iharanira imibereho myiza y'abaturage bose b'u Rwanda kandi tuzi neza ko ibyo bitari gushoboka iyo u Rwanda rutagira umuyobozi w'intwari nkamwe nyakubahwa Paul Kagame umuyobozi wumva ko imitwe ya politiki yakorana neza ikubaka u Rwanda n'abanyarwanda nta wikubira twese dusengera umugozi umwe Paul Kagame oye PSD rero twahisemo neza duhitamo umukandida w'indashyikirwa umuyobozi ukunzwe mu Rwanda akemerwa no mu mahanga umuyobozi wavanya abanyarwanda mwicura burindi gironda bwoko nironda karere u Rwanda rukaba rutekanye umuyobozi wacinzara n'amafa mu gihugu umuyobozi wakamiye abanyarwanda umuyobozi wahaye uburezi uri mwana wese wagejeje ubuvuzi kuri buri wese umuyobozi wahaye ijambo umwana w'umukobwa umuyobozi watumye ibyaro bibona amashanyarazi umuyobozi udakangwa no kurwanya ikibi no guhangana n'abadashaka ku Rwanda rutekana nyakubahwa Paul Kagame Nyakubahwa Paul Kagame n'umuryango muyoboye wa RPF inkotanyi kuba turi hano twebwe nka PSD ndetse n'abandi bagize imitwe ya politiki myinshi yemewe mu Rwanda uwabashima ntiyabona aho ahera n'aho agarukira
gusa turabizeza ko urugamba mu Rwanda rwo kubaka ku Rwanda turi kumwe nta cyahuhungabanya ngo dusigare tuzafatanya kandi tuzatsinda abanzi batandukanye bagenda bigaragaza kubera ishyari baterwa naho mugejeje u Rwanda abo Dr. Claude yita ba control success namwe mwese rero mwitabira ibirori by'uyu munsi intego murayizi itariki ni iyihe amajwi nangahe ijana ku ijana murakoze murakarama Murakoze nyakwa chairman muri mwanya nagira ngo twakire umunyamuryango Nyirahabineza Safari atugezeho ibigwi by'umuryango wa RPF Inkotanyi karibu FPR oye Nyakwa chairman wacu oye Imbere aho niho Nibyo koko niwe nta wundi setu Banyamuryango ba FPR ba Ngororero nshimishijwe kandi ntewe ishema no guhagarara hangaha kugira ngo mvuge ibigwi by'umuyobozi ubereye u Rwanda impano twahawe na Nyagasani akayiha u Rwanda n'abanyarwanda kandi akatubera ishema ryacu uwo nta wundi ni nyakubahwa chairman wacu nyakubahwa Paul Kagame nyakubahwa chairman wacu intore z'umuryango za Ngororero twabukereye kandi turishimye mu bihumbi bibiri na cumi na karindwi muza kwiyamamaza ahangaha mwari mumaze kudutsinsurira umwanzi w'umucengezi wari wihaye kuryama muri iyi misozi yose muramushushu bikanya muramukimbiza mu mugeza muri nyamuragira maze turishima tuti uwayoboye ayoboye namwe nyakubahwa chairman mwari mumaze kutugarurira ihumure kubera amacakubiri yari yarabasa aka karere ka Ngororero ndetse no mu gihugu hose muzana politike yo kutavangura muduhe ibyiza byose maze turavuga tuti mana abanyarwanda burya dufite ibanga abanyarwanda twese dufite ibanga ijambo abanyarwanda tugendana abanyamahanga twarabayo ibanga abanyarwanda tugendana abanyamahanga amawe ibanga abanyarwanda tugendana abanyamahanga twarabayobeye abanyarwanda tugendana abanyamahanga twarabayobeye byarabayobeye koko 2017 muza kwiyamamariza ahangaha nyakubahwa chairman turavuga tuti nubundi ntiyigeze dutenguha turabizi ko azaduhindurira amateka nyakubahwa chairman ntore z'umuryango ibyo yatwemereye byose yarabikoze ya mihanda imihanda yarayubatse amavuriro yarayubatse
amashuri yarayubatse na inshuke tutari dufite yarayubatse mana ntacyo twamuburanye utamutora ninde ntawe rwose ntawe rwose iyi misozi mureba ikikije Ngororero iryamyemo amabuye y'agaciro nyakubaca yamani icyo gihe ntabwo twari tuyifiteho ububasha ariko mwaravuze muti politike y'igihugu n'umuturage ku isonga muti hajyeho n'amategeko n'amabwiriza kugira ngo ubucukuzi bukurikiza amategeko kandi abaturage bubagirira akamaro nyakubaha chairmani ubu ngubu turakirigita ifaranga dukuye mu mabuye y'agaciro aryamye muri iyi misozi turagushimira ubu turigisha abana bacu muri ya mashuri mwaduhaye twaguze mitiweli turimo turabavuza hose hose natwe tukivuza mwaduhaye amashanyirazi nyakubaha chairmani mu gihe mbere twajyanaga agashirira turugushiririza gutya kugira ngo urebe aho ukandagira imidugudu irenga 100 mwayishyizemo umuriro muzi uko twari tumeze nibyo rwose azabatsinda yarabatsinze yarabatsinze kuko duhari mbere twakoreshaga igishirira nyakubaha chairman umuntu akagenda ashishimuza cyajya kuzima umuntu agafata gahuha yahuha amatari gatarukira ku munwa iminwa yacu gashya none ubu ngubu nyakubaha chairman mwaduhaye amashanyarazi mana yanjye umuntu aragenda maze akagenda ku kibambasi agakora ku kantu ngo tiku maze ukabona inzu yose yose maze ikagira nyakubaha chairman hejuru ya byose umutima wanyu Imana izawubahembere mu mwaka ushize ubwo twagiraga ibyago ibiza bikadutera iyi misozi igashukushumuka igatwara abacu n'ibyacu ijambo rya mbere ryihumure nimwe mwariduhaye maze mutwoherereza mutima w'urugo madamu Jeannette Kagame arazaza kudusura ese utagutora ninde utamutora ninde utamutora ninde harundi mwatora ntawe nabivuze se tu none nyakubaha chairman izi ntore z'umuryango za Ngororero nange mbamo zantumye ngo mbabwire ngo turabakunda ngo kandi mwihangane yaga yeju yasigaye kuri nyabarongo ariko turabakunda nyakubaha chairman ese ubundi utabakunda yakunda nde utamukunda yakunda nde utamutora yatora nde ni inshuti ya bose nyakubaha chairman rero mu bindi bantu mye kubabwira bambwiye ngo hano mu Ngororero iwacu twarangije kwandika yanyu gute ngo vi imbere y'igipfunsi kuri 15 nuko birangiza gusa ikindi bantu mye kubabwira nyakubaha chairman nuko ngo twese kandi koko twese intore z'umuryango za Ngororero twiteguye kujyana namwe muri uru rugendo rw'imyaka 5 tugiye kubatora kugira ngo mutuyoboremo mana tuzagushyigikira nituzaguterana ntituzaguhara ahubwo tuzaguharanira mu ruhando rw'abagabo tuzabikora kandi tuzabikora none rero nyakubaha chairman uwavuga ibigwi byanyu bwakwira bugacya arega ni byinshi arega harimo n'ababizi wenda
sinzi ibyo batekereza ariko burya nabo barabizi none rero ndanga kugira ngo mfate umwanya munini ahubwo njya kuha chairman intore z'umuryango zambwiye ngo sijye zikumbura rya jwi ryanyu kugira ngo muzigezeho imigabo n'imigambi maze hasigaye twivugire ngo anava marche twigendere karibu nyakuba Bravo, bravo! Baturage ba Ngororero Murakoze cyane Ubwo Murakoze cyane ubwo nukungabira murangabiye ndabashimiye Muraho murameze neza Baturage ba Ngororero n'abandi bavuye ahandi bari hano Nagira ngo mbabwire ko nishimiye kuza hano kubaramutsa kubashimira ibyiza byinshi dukorana twikorera dukorera igihugu cyacu ari Valerie byamaze gukora hano ibya setu nanjye ndabizi ariko icyo ntazi ni ukuririmba nk'uko yaririmbye iyo mbimenya najyaga kubanyurizaho indirimbo ibashimira ibaramutsa ndetse irimo kubitura ko mwangabiye Reka rero
Nanone mbanzirize kugushimira usibye mwese uko nabivuze ndashaka gushimira abayobozi abanyamiryango imitwe ya politiki iri hano twabwiwe ifatanije na RPF gufatanya ntabwo ari intege nke ahubwo bigaragaza ubushake n'imbaraga nyinshi iteka y'abantu bashyize hamwe nta gishobora kubananira nibyo muri politiki rero hari ubwo abantu babyumva gutyo ngo imitwe yafatanije na FPR ngo ariko buriya kuki bo batakoze ibyabo bakibwira ko ari uko byabananiye ahubwo ni uko bashyize mu kuri babona ko dufatanije bagafatanya na FPR ibyagerwaho ni byinshi kurusha ko buri umwe yanyura inzira ye ashaka kugerageza ibyo ashaka kugerageza bamwe bigakunda abandi ntibikunde ariko iyo abantu bafatanije birakunda byose bikabakundira hanyuma rero twaje hano kugira ngo tujye umugambi ibyo tuzakora itariki 15 z'ukwezi kuye tugiye kujyamo nabyo kandi nabyo bifite amateka aganisha aho ngaho ngira ngo byavuzwe no mu 2017 twari hano ndetse na mbere yaho nabwo twaje hano ibyo ni urugendo rwa politiki rwa demokarasi rwo gushyira hamwe ndetse n'iterambere uyu munsi niyo tariki 15 z'ukwezi gutaha no guhitamo gukomeza iyo nzira no guhitamo n'abayobozi mufatanye iyo nzira itariki 15 dufite guhitamo ibintu bibiri abadepite abona bo mu nteko hanyuma n'uzayobora Repubulika y'u Rwanda hari abatajya batwumva rero batumva u Rwanda ariko buhoro buhoro ibikorwa bizajya bibasobanurira biriya twavugaga mbere ngo 100% hari abantu bumva ko 100% atari demokarasi kandi bazabyumva kuko demokarasi inzira turimo ibyo tuzakora itariki 15 ni ibireba u Rwanda
ntabwo bibareba cyane bireba twe dukora ibitureba ngo ijana ku ijana ariko ishoboka ite ngo ubwo nta demokarasi ihari ari uwo nabajije ejo bundi nabaye ko abayoborwa na 15 ku ijana iyo ni demokarasi gute hari benshi batorwa bakavamo babonye 15 ku ijana ndetse n'ababatoye ari nka 30 cyangwa 40 ku ijana y'abagombaga gutora iyo niyo demokarasi gutese abo nimugakangwe na byinshi bimwe birakangana gusa ariko buriya harimo n'ubujiji ubwo murabatumiye ntabwo nirwa nongeraho rero twe dukomeze inzira yacu twe tuzi aho tuvuye tuzi aho igihugu cyari kiri imyaka 30 ishize ibya mbere aho sinirwa mbivuga nabyo ntabwo byari byiza na gato ni nacyo cyatumye iby'imyaka 30 ishize biba ibyo ntabwo nirwa mbisubiramo twe turareba imbere birivugira turakomeza iyo nzira twiyubake u Rwanda abanyarwanda ndetse bisa nk'ahandi muri Afurika hari igihe twamenyereye ubukene ko tugomba kuba abakene ko tugomba kubaho mu mwiryane ko mbese dutungwa na ba bandi ndetse n'Imana gusa ariko burya abo bandi bagutunga Imana yakuremye yagutunga ariko njye ndiho ndashakisha hagati aho kuki baba abandi bakaba Imana gusa twebwe turi natwe tugomba kwitunga ariko hari abandi hari Imana bakageraho bihera sibyo u Rwanda rwacu rero amateka twubatse muri imyaka 30 ishize icyangombwa ni uguhera ku ruhare rwacu ntibitubuza kubana n'abandi ntibitubuza gufashwa n'abandi ndetse ntibitubuza ko Imana itwibuka ikibuka ko turi abayo ariko burya Imana nayo tujye tuyifasha yibuke ugerageza kuko yaduhaye byose yaduhaye amaboko iduha ubwenge iduha igihugu cyiza nk'iki sibye baje bakagicamo ibice ariko dufite ibintu byiza duheraho iyo nzira rero turimo naho tugana mu myaka 5 iza turashaka gushimangira iyo myumvire y'imikorere yo kwikorera yo kugerageza ibyo dushoboye byose duhereye no ku byo dufite kandi birahari ndetse icya mbere dufite
igihugu gifite ni mwebwe birashaka ngo mube muhari koko birashaka ngo tube duhari bitari inkuru gusa ibyo ngibyo ibyo bari byo dushyira imbere hanyuma rero niba imyumvira ariyo ubwo guhitamo biragoye koko reka twihangane tugere ku itariki 15 ibyo nabyo batazabituziza ngo twarihuse twihangane dutegereze itariki 15 hanyuma dukora akazi kacu tugomba gukora duheraho dukora ibindi byiza biri imbere njye rero nk'umukandida wanyu wa FPR ndetse ushyigikiwe n'indi mitwe ya politiki yavuzwe ubwo yewe ndumva icyizere mwampaye icyizere mbagirira ubwabyo byaratanze igisubizo sibyo hanyuma ibyo bavugaga byigeze kuba muri imisozi bihungabanye mu mutekano buriya nabyo twarafatanije turabikemura tubishyira iruhande nyirango ndetse tubishyize iruhande ntabwo byagaruka ntabwo byakongera rwose nabakomoka muri ibi bice bamwe ni bake cyane nk'umwe banza ari umwe cyangwa babiri bajya bagana muri iyo nzira buriya turabihorera ubwabo ngo bazitsinde ibyo simbizi ariko ibyo nzi ni uko ubwabo urabihorera akaba ari bo bitsinda utiriwe wangiza imbaraga zawe n'ibindi rwose ubumwe bw'igihugu twubatse inzira y'amajyambere tuyirimo igisigaye ni ugushaka uko twakwihuta gusa kugira ngo ikibazo dufite gishobora kurangiza mu kwezi kumwe kuri imbere cyangwa umwaka umwe uri imbere byo gutwara amezi abiri cyangwa imyaka ibiri birangire muri icyo gihe n'ibindi byose rero hari ibikorwa remezo hari amashanyarazi hari abana kwiga amashuri hari iby'ubuvuzi ubuzima hari ibyo guhinga korora bya kijyambere biduha umusaruro mwiza bidutunga tukitunga ibyo nibyo dushaka sibyo ibisigaye ubwo twese naho ngaho ni ku gipfunsi gusa
ubwo niba abandi navugaga batuvangira batuma uyu mwuka batuma ariko ubwo icyo nicyo gisubizo uritsamura bigahita rero ndabashimiye ndabakunda nziko mudukundana byumvikanye neza twese twumvikanye buri wese azi inshingano ye uko muzuza izanyu n'abo mutora bagomba kuzuza inshingano zabo uko bikwiye sibyo ntabwo tuzabatenguha nk'uko mutadutenguha hanyuma rero reka mbareke mujye gukora iyindi mirimo ibyo amasezerano ni yayandi ubwo kandi tuzanagaruka Hanyuma rero za nkumi n'abasore bazi iby'imyidagaduro nababwira icyo badushyirireho twidagadure murakoze cyane mugire ubuzima bwiza mugire ibihe byiza Azawa chinda kagame ya ukuri.
ka Ngororero tariki 15 Nyakanga inkoko niyo ngoma tukitorera kugipfunsi turasaba abanyamuryango